Aka kanya rwose noneho ubu mbayeho nkaturuka ndafite akabaraga na gatoya. Narababonye muri jardin mumeranye neza, muriho muraserebura umunsi wa Donna. Nafashe umwanya ndabitegereza, niyumva nkaho rwose ngewe ntakiri muri wa muryango unezerewe. Natekerezaga yuko rwose wagombaga kunkunda iyo umenya neza, ariko ntabwo nari nzi ko inzira yanjye utangirana nawe ari uburibwe gusa. Ni nawe rwose ntandaro y'iyi minsi mibi rwose cyangwa ibintu bikomeye turimo. Sora afata umukobwa hano mu kiganza, baragenda. Ati: "Cyaba cyose, ibyo twanyuramo byose, njye nawe turi kumwe, ntugire ikibazo." Ahubwo kugira uri twabibonye, hari imiti yafashe. Kugira gutya no kureba byanze, bitangira kwanga. Kugira ngo urebe, yitegereje umusore, manuka gutya, kumanuka umusore aramufata. He kobwa, mukobwa, nyamara yiyahuye, twe twabibonye.